Muraho neza Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, inshuti z'ibiganiro byacu kuri Hindem Polyclinic. Uyu munsi tugarukanye mu kiganiro tuvuga ku bufatire cyangwa se gufatira, tubagaragariza ibyo ari byo kandi tunabibutsa ko tubivura kandi neza mu gihe gito. Umugabo cyangwa umusore bafatiriye tumuvura mu gihe kitarenze icyumweru, nubwo baba baragufatiriye bimaze imyaka myinshi cyane, ariko tubivura mu gihe gitoya kitarenze icyumweru. Gufatira rero, iyo tuvuze gufatira cyangwa se ubufatire, ni iki? Gufatira ni igikorwa gikorwa n'abarozi bagambiriye kuroga umugabo cyangwa se umusore kugira ngo adashobora gukora imibonano mpuzabitsina. Bikaba bitangira igihe umugabo aba yahuye n'umugore cyangwa se umukobwa, akamutwara amasohoro, ayo masohoro akagenda akayakoresha hamwe n'imiti, hanyuma bikaviramo umugabo guhagarika gukora igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina, akaba atashobora gutera akabariro. Rero byigaragaza umugabo agenda acika intege gahoro gahoro, cyangwa se umusore nyuma y'uko akoranye n'umuntu imibonano mpuzabitsina, akaba yashobora kumutwara amasohoro ye. Kwa kundi abagabo bagenda bagasiga Prudence, bakaziha abagore cyangwa abakobwa ngo ntibajye kuzibajugunyira, bakazitwara bakagenda bakazikoresha. Si ubwo buryo gusa bukoreshwa mu kuba bazinga abantu, hari uburyo bwinshi cyane bukoreshwa, ariko ubw'ingenzi buzwi n'abantu benshi ni ubwo ngubwo. Aho ngaho abagabo baba babigizemo ubushake buke cyangwa se kudashobora kwirinda, ariko nanone abagabo babikorerwa akenshi bagiraho ingaruka nyinshi cyane. Nk'uko twabivuze, hari ukudashyukwa bigeza n'aho umugabo ahagarara gukora imibonano mpuzabitsina burundu. Icyo gihe nimba mvuze umugabo, mwumvemo n'umusore, ku buryo umugabo agera imbere, umugabo cyangwa umusore agera imbere y'inkumi akunda, akananirwa gukora imibonano mpuzabitsina, akahava asuzuguritse, agayitse, atari uko atari asanzwe abikora neza. Hari abarogwa bageze igihe cyo gushaka gusezerana n'abagore babo, bamara gusezerana ugasanga ku buriri biranze. Hari abarogwa n'inshuti zabo bita ko ari inshuti kandi n'ubundi basanzwe bubatse, barabyaye, bafite abana, ariko yagera ku gitanda bikanga burundu, bikanga burundu, nta mpamvu, nta stress pe. Umuntu ari fit, afite imbaraga, afite umwanya, afite n'ubushobozi, ariko igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina kikanga. Rero twibutsaga abantu ko kuri Hindem Polyclinic ibyo tubivura kandi neza, mu gihe kitarenze icyumweru umuntu aba yakize. Rero abenshi abagore babikora baba bavuga ko impamvu zibibatera ari uko abagabo babaca inyuma, basambana, cyangwa se bashaka kwigarurira abagabo ngo batagira ahandi hantu, badatekereza kujya ahandi hantu, ngo badasambana. Akenshi na kenshi bikaba nanone bikunda gukorwa n'abagore basambana cyane, bagira ngo abagabo babo babiharire, kubera ko baba bazi yenda ingaruka zabyo, bikaba byatuma abagore nk'abo ngabo bafatira abagabo babo kugira ngo batajya hanze y'ingo kandi bo babikora. Umuti rero dukoresha ni umuti utaruhije kandi ni umuti udateje ikibazo, ni umuti wihanganirwa kandi bitagoranye kuwufata. Tukaba rero twabashishikarizaga abantu bose bafite ikibazo cy'ubufatire, bafatiriwe cyangwa se barozwe n'abagore kugira ngo batongere gukora imibonano mpuzabitsina, ko tubafitiye umuti kandi mwiza kandi utagoranye. Mugire amahoro rero n'ibihe byiza. Ibiganiro byacu ni akagaruka, ibiganiro byacu ni ukwiminjiramo agafu, ku buryo buri munsi tugiye kujya tubaha ikiganiro kugira ngo abashobora kwivuza kandi babuze aho bivuriza indwara runaka bazaze tubafashe kandi tubagezeho ibyiza by'imiti gakondo. Imiti gakondo rero irahari kandi iravura. Banyafurika, by'umwihariko Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, ikigo Hidden Polyclinic mu kuvura indwara zananiranye giherereye ku Kimisagara, munsi y'isoko, kuri sitasiyo SP, hamwe na Dr Rio n'abasipesiyalisite mu kuvura from Nigeria. Tuvura indwara zikurikira: uburozi bw'amoko yose, ubutegano, imyuka mibi, uburozi butera ibisazi, ubw'uburyano ndetse n'akarande zo mu muryango. Tuvura indwara z'umubiri wose, umuvuduko w'amaraso, hepatite B na C, igifu, impyiko, indwara z'ubuhumekero, asima, bronchite n'izindi zose. Si ibyo gusa, tuvura indwara z'uruhu, vitiligo, ibire byo mu maso, indwara z'amagufa, rubagimpande, gute, umugongo n'ibindi. Indi spécialité, dutanga umuti utuma umugabo wawe cyangwa umugore wishakiye ataguca inyuma. Ku bagore n'abakobwa babuze amavangingo, nitwa gisubizo. Ku mugabo bafatiriye ujya gutera akabariro akabura ubugabo bwe, nicyo gihe ngo tumusubize agaciro mu muryango we. Dukorera ku Kimisagara, munsi y'isoko, kuri sitasiyo ya SP. Ku bindi bisobanuro waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri nimero ubona kuri screen yawe. Ivuriro Hidden Polyclinic, gira ubuzima bwiza.